nanjye sasa nimvuga ngo ujye gushaka umusheri nzashaka wa wundi uroza abahungu mu mageto umuba wisanzuye nyine kuri buri muntu wese. Oya uwo nawe sinamugushimira washakira mu bundi buryo ariko aho naho si neza. Abakobwa iyo sisitemu barayikoresha akabesha igihungu kimuterata ngo aragikunda cyane nacyo kikagenda kikaba igikwinini ntikiza gutekereza kabiri. Ariko Kazu twira gufite umwana witonda terita sha ni wa muntu terita pe abandi bose baba bari kubeshya ugaterita umwana se. Oya si umwana mu bwana Kazu ahubwo n'umwana usobanutse. Kazu niyifate nabi aritonda sha no ku rwego rw'isi kwiri ni uterita ugaritonda wowe waramurebye uhita ubona ko yitonda. Kazungu ninkubwira ngo aritonda wumve ko yitonda. Ni wa mukobwa aba atarakunze kujya mu ngeso mbi ari imiseke igoroye nta kibi kimurangwaho. Ibyo nibyo uri kwivugira ari ukureba umuntu wabona acecetse ukamubonamo umuntu mwiza urunga ejo bundi ntiwakacyatse ko yakwiba radiyo n'igitanda. Oya njyewe nakubwiye umwana w'umukobwa iyo nuri wiyizanamo none se ubundi mwaravuganye? Oya mwigize muhuza se byibuze? Oya njye nuko namubonye gusa mpita mbibona. Aho rero wayibeshye cyane kuko nanjye nakubwiye ko ari ukubona umuntu ukabona acecetse Murekatete w'umwadeperi utari bukeke ko yakuramo inda. Ariko Kazungu ntitukavuga abantu ngo nurangiza uzane mintu bariya bose ko ari inuri zigendera. Murekatete usibye ko yari umwadeperi hari uwari uyobewe ko yari inkura se mu biti none se uriya kumukubitira so guhita abeshya iwawe ukajya mu masengesho akaza akakuraza. Nuko rero mwana kubona umuntu yibombaritse acecetse naho biba bihuriye n'imico ye dore ko bavuga yuko bagubika ngo ngo aribo bagubura ngeso. Oya ariko umwana w'umama sha uramu baby naramukunze pe murarebana ukabona afite ubwoba wamuvugisha akagusubiza atinya nyine tu niba abakobwa baba batarakunze gusabana cyane wenda kuna kuko kwibombarika bakavuze mu nama ubagiye ko badukoreye inama. Iyihe nama? Kubijyanye n'ibyinjira n'ibisohotse muri business yawe gusa ushatse kumbwira ko iyo nama utayizi. Shaka zu nayo nzi pe Imana ikumera umugisha rwose niyo mpamvu nawe utanabazi. Inama barayikoze bayishyiramo amategeko n'amabwiriza ubu ngubu ntibikiri bya bindi. Itegeko rya mbere ryavugiwemo nabashije kumva ngo niba muri inshuti ukamukubita igisomyo ngo mu gitondo no kubyuka guhamagara uhita umuha yo gusukisha ngo kandi niba kubonye umeze nk'usobanutse ngo ni direct agahita yihindura umwana mwiza ngo hamwe umusobora ukunda akaguha amezi nkane yo kubitekerezaho. Wenda inama barayikoze sinzi ariko Kazu uwo mwana ni wa wundi uba ufite imico tu izina ry'Imana nanjye sombe aba yarakunze kujyamo ari bamwe baba bafite umuco bamwe buri wese aba yakifuza. Iyo mico uri kuvuga nayo uzi uwo nguwo uri kuvuga murebana akabona afite isoni udakuba hari aho mushobora guhurira agaturi kukagira ngo ni misire naho ibyo byo kuvuga ngo ni umwana mwiza byihorere ariko uko uzamwibonera reka mwihorere nyihorera nyine n'amakuru ufite. Mabi byifashe bite mwana shari udakuba ameze gudu pe mabi karakana twirasigaye terita warakabonye kaje kise yego mani karakana mu kanya muze mbibwira Kazungu yanga kubyemera ariko bro njye niyo mpamvu nanga kubwira umuntu atazi ibyo ngiye kumubwira. Buriya njye udakuba niyo mbwiye umuntu ikintu kiri seriye mwumva ari kuzana ibyo gushidikanya nk'umuntu udafite amakuru njyewe nyirubwite ndi kubikubwira turi kumwe mani birambabaza cyane nkumva sinzi mani buriya birambabaje karaga kobwa nakimico myiza karitonda buri wese sha Jackie nawe utagukunda gwinde ndi kuvuga Jackie mwana hajya ngo yakoze iki mabi uramukobwa ukuntu yitonda afite umuco ubona ari ndatamukunda koko sha cyo koze Imana zigucisha bugufi nanjye ndabyemera. Uramukobwa bamuteye inda ya mbere akomeza kwishyira hejuru udakuba inda ya gatatu yakuyemo yende kumuhagama ubwo nyamukobwa yise atangira kwicisha bugufi bwabo bambare bwo kwishyira hejuru buragabanyuka ubu kuri ubu yabaye umuntu usanzwe. Ubwo byagenze gute uye nyamukobwa nagakishira hejuru erega biri icyabiteraga n'amaraso ya gikubi Mana y'isaka nayo ko wotabaye Dawudi mu cyobo cy'intare nginda zingahe. Yes sinakurikiranye neza ariko neshatu wabona zirenga da kuko uramukobwa ndamwiyiziye iwaba moramanyura uriya yari yarigize ibandi ataha saa 9 za nijoro ariko abagabo bafite gahunda bakimara kumwemeza nyamukobwa yaricaye arashyika tu yo sha akumiro ni perime y'agataronda kambura mama umukubitwa n'amahungu ndashimagiza ngo umwana ni mwiza naho umuvuna mwambi ni kazira wose baramuzi. Yes nagakibijyamo ariko mbere yabigiyemo. Oya mabingiriye impuhwe Twiri uko njye wari udukubana niyo naba
narasaze sinatereta umuntu wigeze kugira ingeso mbi nk'izo, ahubwo uwazitunze akazivaho niwe mwiza, kuko umuntu utakosheje ntiyamenya gukosora, kuko umuntu wakosheje agomba kumenya icyo gukora. Oya mabi uzabaze, njyewe urudakubona ugomba gushaka umwana ufite umuco, umwana warezwe. N'abo bandi burada wanjye ntubivuge nabi ntibaba barorowe, ahubwo wenda hari akabazo kazamo bagahita bajya mu ngeso zitari nziza. Ariko njyewe urudakubona n'ubu sindabyiyumvisha neza ukuntu umwana utuje witonda kuriya yaba yarigeze gukora ibyo bintu. Nanjye niyo mpamvu nakubwiye ko umuntu akosa ari we umenya uko akosora. Oya mabi biranunguye sinkubeshye, ako shari udakubona bigutunguye ngutya biriya ko ari byo byeze. Ubu se uriya mukobwa wo kwa Damascene ejo bundi basabye inkenye hariya munsi y'urugo nyine duturanye. Yesi hariya ndahabona, uriya niyo yakuyemo inda ebyiri, ariko inkenye iwabo barazibatsaritse. Ye baba we, ngiye ngasanga iradiyo mu mayi yarakozwemo, ise sinkubeshye namusiga umwanda bukagira iki, ngasanga mwana w'uburiye yarakozwemo. Wakora iki mabi sinkubeshye bansubiza ibyanjye. Ubundi se wabibona gute waba ugiye gushoramo amaso? Icyo waba umushakira ko waba wakibonye ugira ngo ibyo bindi wabyibuka? Nabyibuka, icyo nkubwiye cyo twabihindura ibindi. Wabatwara ikisi? Ubu waba wasabye wasezeranye ukabisubiza inyuma, ariko mabi utabisubiza inyuma azubwo nk'uwo muntu mwabyarana mukwiye mwicara ngo dore imfura yacu. Ubwo ibyo bintu byavugwa ngo yaba ari imfura yanyu da, si we mwana mwaba mufite se? Mabi niba wabyakira njyewe rudakubona sinabyakira, njye sinanakubeshye ntitwaganira ikintu cyo gusezerana, nzi neza ko wakozwemo. Wabibwirwa se n'iki? Ariko buriya rudakubona nawe uri kwigira nk'umuntu udasobanutse. Mico myiza uramuzi? Umwe uvomesha se? Uriya tujya tunavugana, uriya yigize kunganirira ukuntu byamugendekeye. Udakuba umuhungu muzima mpita nyamanika. Byamugendekeye biteze? Buriya ngo uriya mugore we buriya ngo yamushatse azi ko nta muhungu n'umwe baravugana, ariko ngo icyamutangaje ngo nuko yasanze inzira ari nyabagendwa. Ngariki Rudakuba nk'uhaye detaye zose wakumirwa. Oya mabi ugomba kubimbwira. Uriya mukobwa yamuterese ari inkumi pe, shango nta ninde yari yarakuyemo, yari umukobwa uri aho tu, ariko ngo yamukoragaho umukobwa akigurutsa ngo hafi no gushwana, ngo ndekura ngo njye sinkunda abahungu baza bankoraho. Ubwo Mico myiza akarushaho kumukunda, ati ngo umukobwa nari narabuze n'uyu bakundanye gutyo atanamukora no ku rutugu. Umukobwa amwereka uburyo cyanamukozeho ngo no gushwana bahita bashwana. Ubwo umuhungu arishimye ngo abonye umukobwa ufite imico. Rudakuba namugejeje mu rugo, abandi bana ba mama ngo yeza kuzwe bari barayihaza, ngo yaramubeshye gase. Bivugwa niwe mukobwa w'umuprofessional w'umusikama nabonye kurusha na wa wundi wa kera yitwaga Lisi yabeshyaga ko yagiye kwa Satani. Shama bimugani wahora namurenze. Bivugwa niyo mpamvu nyine ugomba kumenya ko imico batayisuzumira ku isura. Mama yake na mama abakobwa bari abakera ndagaswibana Serisa mukanya muzindi kumwe na Rudakubana, ariko aracyifitiye ubujiji. Sha Nyamungu yarasigaye pe. Gute se man? Rotipe wawe afite imyumvire nazi, ibyo yivugira ni iby'ubushenzi, nyine ni ya myumvire iri hasi cyane. Nyine se nibi ngo Twiri wo muri byo bice by'iwanga afite umukobwa witonda terita ngo w'imico myiza, ngo nawe garashaka umuntu warezwe kuriya. Ngo wagize iki? Ngo warezwe ibyo gusa. Oya ngo ufite imico ngo yitonda. Rudakubana sha ni uhoze ubivuga pe, ntago yabinkora. Ubusije ngo ibyo by'imico muri iyi minsi biracyakora. Ngo nuko bimeze. Ubwo se uwo munyamico azamukura ngo azamushaka. Shaka zunjya kuva ku bintu njyewe ubwanjye ngamanika amaboko nkavuga ngo wapi, nuko niba ni umukobwa mwadepere nari nsanzwe nzi wirirwa mu rusengero akaruraramo, umutatinyuka no kwita sheri kazu indiri kugeraho. Nibyo nanjye nyine mvuga, bamwe tuba dutinya kwita sheri, dutinya kubaka nimero ngo n'abanyacyubahiro ntitwabavugisha. Hari ababa babahamagara rimwe gusa amubaza ikintu kimwe, aturansura cyangwa nunsura. Aho rero nyine nanjye nibwo nahise menya ko iki gihe ntakibereyemo. Sha nta n'ikibereyemo Serisa, abafite imico bari abakera, naho kuri iki gihe usazije umutwe wangu ujya gushaka abafite imico wazarinda usara. Kandi igihe kazungu ikintu namaze kuvumbura, b'abakobwa b'abasazi tuba twita abanyangeso mbi Serisa, bari amanyamico myiza, ariko bamwe baba bagenda bigengesereye ngo ni abanyamico myiza. Gace kabiciye uriya umenye udutenda akora ntiwakongera kumuvugisha. Cyakoze ukona ko ni ukuri kandi unakoresheje logike wahita unabibona. Ubundi ni gute umuntu yibumbarika nta kibakora? Ubundi abangaba baba birekuye bari free bisanzura, nibo bana kandi b'imico myiza. Urengeze se nimvuga ngo ujye gushaka umusheri, nzashaka wa wundi uroza abahungu mu mageto, umwe uba wisanzuye nyine kuri buri muntu wese.
oya uwo nawe sinamugushimira washakira mu bundi buryo ariko aho naho si neza. asike n'ubundi byananimba ngabyihorera si ukwitoza akazirika akagusiga umwana. erega kinini nujya wumva twiri ujye tumva umuntu utegura cyane. niba wafite imyaka 100,000 iri imbere igiye kuza sheri wanjye nandi wazongera kumubona. icya mbere ni wa mukobwa utiyandarika, icya kabiri nawe uri musore bavugana usibye njyewe, niyo akavuga k'agasore gashatse kumutereta kini kakamwaka nimero ahita agayizanjye. byose bivuze iki? ahubwo wowe uri igicucu, ashobora kugushuka gutyo ari ukugira ngo akurebe kuko iyo ngiyo ni tiriki. none se namuha nimero yawe nibyo baganiriye arabikubwira? ntabyo ambwira ariko nyamungu najya guhamagara arahamagara njyewe. uri igicucu ahubwo ibyo ngibyo ni ubuvambari cyane. abakobwa iyo sisitemu barayikoresha akabesha igihungu kimutereta ngo aragikunda cyane nacyo kikagenda kikaba igikwinini ntikize gutekereza kabiri. ibyo ngibyo bivuze ko agukunda cyane. arankunda cyane bimwe bya cyane. ibaze ko yanambwiye ko ari jye muhungu jyenyine kuva yabaho bakundanye. mbega ikinyoma ndagaswibari, mbega umukobwa w'umusikama. ahubwo ikigaragara cyo ni wa muhungu w'igicucu kuva yabaho yabonye. ubu ngubu nta n'ikintu wamwisabira nawe ngo urahurishe riwe. uwo mwana ufata nk'igi abandi bamwirira nk'ifi. nta n'ikintu ndamwisabira. umukobwa wese ugisa wamusabira. umukobwa w'iki? umukobwa w'isugi. buriya njye kiningiri ikintu utambwira ngo mfe kucyemera niyo wakinera mu rushinge ni ukumbwira ko uwo sheri wawe ari isugi. wenda ninsubirane ariko iby'isugi byawe byihoreye nta kintu kibereyemo. nkinyi ninsubirane? insubirane se ni iki? insubirane ntayo uzi? sha ntayo nzi. ubundi insubirane ni umukobwa uba warigize gukora imibonano ariko inshuro zitari nyinshi n'imwe cyangwa ebyiri. uwo mukobwa yabishatse yakubeshya ko ari isugi kandi ukabyemera ariko ibintu byo kubeshya ngo uwawe ni kwizera waba wayiriye kare. ubundi se kuri kiri kubipinga. ariko ubundi turetse ubujiji uwo mukobwa wese ugeze ayo manyanga abaho ngo nahuye n'umusore ngo namuhaye nimero yawe ngo sinamwiteza ngo sinamuvugisha nawe gicucu ukagera ukabyemera. iyo ni inama ngiye kukugira. umukobwa nimwaramuka mukundanye akaza akubwira ububi bw'abandi basore ujye umenya ko bakunda kukurusha kandi nashaka kugutwanisha nabo uzahita umenya ko bagiye kugusembura. iyo yari inama yihuse by Kinini. So guys, hano i Nyamirambo hafi yo kuri 40 tubafitiye intebe nziza cyane. Ni intebe nziza kuko twebwe tugerageza kubahera makeya ashoboka kandi tukabaha ikintu kiri karite gikomeye cyane. Ni hano i Nyamirambo hafi yo kuri 40 utaragera ku musigiti wa Natarakom. Nomero yanjye iri hejuru kuri screen, iyo muje muramamagara nkabayobora neza. Karibu.